Shalom, shalom. Ndabasuje mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Uburuna mahoro bibane namwe mwese aho mwerereye hose. Shimye data wa twese ko aduhaye uburyo bwo kugira ngo dusabane nawe. Nanone uyu munsi ngo twunguke cyane kumenya. Bikwiye kuba ibyishimo byawe ni wunguka kumenya. Ariko ni ikibazo cyane mu bijyanye no gukura kwawe n'ubutsinzi bwawe hirya no hino ugumye uri umwana. Twigishwa henshi ko tudakwiye kuguma turi abana. Iyo uri umwana uteraganwa n'imiraba itari imwe, biroroha ko ibintu bibona mu buryo bwa cyana. Buriya umwana nyine ni igitangaza. Uzajya ureba uko abana baba bibwira, batekereza, biba ari ibintu nyine bitangaje. Rero umuntu mukuru ukabareba, hari ukuntu wumva nyine bitangaje, kubera ko uba ubyumva nyine ko ari uko ari umwana. Ibyiringiro aba ari uko azazamuka agakura, kandi muri uko gukura akaba umuntu w'umumaro cyane. Ibyo nibyo byiringiro data nawe afite. Hari ibintu byinshi bihinduka iyo umuntu amaze guhinduka mu myumvire ye, hari n'ibintu biguma uko biri kuko agumye kuba umwana. Ariko kandi ikintu kidukuza ni ijambo ry'ubuntu bwe ribasha kudukuza, nk'uko Pawulo yanditse, nk'uko Pawulo yavugaga igihe yasezeraga itorero rya Efeso mu Byakozwe n'Intumwa. Avuga ko abaragije ijambo ry'ubuntu bwayo ribasha kubakuza no kubahana ibyasezeranijwe ndetse hamwe n'abaragwa bose. Nta kintu rero cyiza ko gukura kugira ngo usigire cyangwa ushobore kugendera mu murage w'abera n'abizera ariko batari abana, ahubwo bakujijwe nanone n'iryo jambo ry'ubuntu bw'Imana. Ntabwo tugomba kuguma hamwe, ahubwo ikintu cyose gifite ubuzima kigaragazwa no kugenda, no to move, movement. Kuba kivaho kiri ni ikimenyetso cyerekana ko harimo ubuzima kandi kiranakura. Ibi rero ni ibintu tugomba gutekereza ko Imana ari kidutekerezaho. Tugomba gukura byanga bikunda. Ibyo ni umugisha kuri twe, ariko kandi ni umugisha ku mubyeyi wawe. So data ashaka kukura kandi rwose bizakugirira umumaro cyane. Muri ibyo kimwe mu byo mu bitubaho mu gihe tumaze kuvumbura no gusobanukirwa umucyo w'ubutumwa bwiza utangaje umurika ahacuza umwijima, none umwijima wavaho, hari ukuntu ibyari bihishwe tutabonaga neza dutangira kubibona, bigatuma cya kintu cyitwa the fear of unknown, gutinya icyo utabona, kikurwaho. Kimwe mu bintu bitera ubwoba ni ukutamenya. Burya ibintu byinshi tutazi bidutera ubwoba. Ujye ureba ikintu tugira mu ubwoba ni uko mba ntazi uko biri bugende. Iyo ntazi uko biri bugende usanga mu bantu batinya cyane kuko batazi uko biri bugende. Ariko baramutse bazi uko biri bugende,
hari urwego rw'ibyiringiro no gukomera no gushikama baba bafite bitandukanye n'undi utazi uko biri bugende. Ni muri ubwo buryo tuvumbura mu buryo butangaje icyo umwanditsi atwandikira ku bijyanye n'icyo umusaraba wadukoreye, harimo kutumara ubwoba rwose kubera intsinzi yabonetse idasubirwaho. Mu Baheburayi igice cya kabiri umurongo wa 14 ndetse n'uwa 15, reka nibande ku wa 15 kuko wa 14 twarawizeho ariko nawo nawusoma ngo nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo kugira ngo urupfu rwa ruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Now abona uko abatura abahoze mu bata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Icyo maze iminsi nsesengura ngerageza no gusobanura ni ikibazo cy'ubwoba. Nerekana uburyo ubwoba ari inzitizi ikomeye cyane mu rugendo rw'umuntu wese. Umuntu wese mu buzima bwe akenera gutinyuka, gushira amanga, kugira icyizere. Uri kubibona, iyo haje mu ubwoba ni imbaraga mbi zigabanya, zinakuraho umuvuduko w'abantu, zituma nibyo bashoboye basa naho batakibishoboye. Mbese ubwoba burakumugaza mu yandi magambo, buparaliza, bumugaza buri kintu cyose. Iyo umuntu n'iby'Imana byose ivuze nakicyo gihe biba bikubwiye kubera umwuka w'ubwoba, kubera izo vibration, izo vibration z'ubwoba ziba zamaze kukurenga. Kandi ni ibintu bimeze nk'amashanyarazi ariko mabi akorera mu marangamutima yawe, biturutse mu nkuru runaka, mu kintu runaka wabonye. Mbese hari ibintu bizana ubwo bwoba. So kimwe mu bizana ubwo bwoba nk'uko navuze ni ukutamenya, cyangwa se ni uko waragiye ubona ibintu mbese nta n'umwe urabitsinda, nta n'umwe urabinesha, bigatera ubwoba. Hari inkuru tujya tubona ya Goliyati na Dawidi izwi cyane mu Isezerano rya kera. Ikintu nendaga kuvugaho gake ni uburyo uriya mugabo yakoresheje ubwoba mu gukandamiza, kandi nta n'umwe arakoraho. Utekereze ko umufilisitiya nta n'umwe yakubise urushyi, nta n'umwe yigeze akoza ahica umurye, mbese nta kintu na kimwe yigeze abatwara, ariko yakoresheje amagambo yo gutera ubwoba. Buriya wari uzi ko wenda iyo baza kwishyira hamwe bagatinyuka, uzi ko uriya mufilisitiya bari kumutsinda. Reka nkwereke, yewe na Dawidi ubwe wahagurutse akavuga ati uriya muntu abatera ubwoba, uriya mufilisitiya utarakebwe abatera ubwoba mu buhe buryo, mu ruhe rwego? Urumva we ikibayeho atinyutse ibyo abandi batinya. Uko gutinyuka kwatumye asanga umufilisitiya atarakomeye nk'uko babyibwiraga, kuko twaratangaye cyane. Ndibwira ko utatangaye waba utabona neza ikintu gitangaje hano. Icyadutangaje ni uburyo umufilisitiya yapfuye vuba, yaguye hasi mu buryo bworoheje, nta no kugerageza, nta no guhangana. Mbere yari yavugishije amagambo. Nawe ndagira ngo mbanze nkwereke icyo kintu. Amakuru, amagambo, information, amakuru ni ikintu kimwe mu bitera ubwoba mu bantu, ku buryo kibaha ishusho ijyanye n'ayo makuru. Iyo shusho ikira mu marangamutima yabo bakabona barapfuye, birarangiye. Ibi bintu sinzi niba bimaze kuba inshuro nyinshi kandi ntupfe. Sinzi niba warabibonye ko bigutera ubwoba, bikagutera ubwoba ariko bigasoza n'ubundi bya bintu ubiciyemo cyangwa ubinesheje. None se kuki tutiga ngo tuvumbure hano hari ikinyoma? Ikinyoma cyitwa ububata bwo gutinya. Ububata bwo gutinya rero si ugutinya urupfu gusa. Hano nubwo ndi nubwo handi sano ngo atubature mu bubata bwo gutinya urupfu, abahoze mu gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose, ubwo bwoba ndi gushaka kuvuga ngo bugaragara n'ahandi henshi mu kutwereka ko hari ubwo bubata bushingiye kuri ayo makuru. Ubwoba bwose bushingira ku makuru, ku byo utazi cyangwa se wumvishije biteye ubwoba. Ubwo biteye ubwoba hari ikintu gitangaje. Buri uruzi ko ushobora kumva inkuru ikagutera ubwoba, undi yayumva akumva isanzwe, kuko afite ubushobozi, azi n'uburyo ari bubikemure. Mushobora kuba mwese muri ahantu hamwe mufite ikibazo kimwe, mwembe umwe yabyumva
agahita yumva isi mushiriyeho, undi yabyumva agahita abona uko ari bubigenze. Uwo utazi icyo ari bukore kubera ayo makuru ubwo baburamwica akaba paralize nyina kumva arashize arapfuye, mu gihe undi we ahita ashaka icyo gisubizo. Ubwo mese ndi kwerekana imbaraga z'uburyo ubwoba buparaliza abantu, bubangiza, bugatuma wani ushobora gufata icyemezo kitari cyo, ucika intege imbere y'ikintu giciriritse kandi mu by'ukuri wowe ubona gikomeye. Reba urwo rugero rwa Goliath wakubiswe hasi mu buryo butangaje. Ndi kuvuga ko yatumwa yakojeje isoni ibihangange, kuko ntushobora kwiyumvisha uburyo kiriya gihangange nk'uko navuze mu magambo yose cyavuze kitanabonye amahirwe yo gutera kurwana n'ishi inkota yacyo n'iburi inshurimo ibuye bubuye rihirika igihanganye nka kiriya. Buriya biriya ni ibimenyetso bikwereka ngo hawuzeho hati abantu batinyutse bakavamo ubwoba, basanga ibyo bakora bimeze nk'aho ari uguhirika ibihanda n'ibihangange bimeze nka ba Goliyati. Ibi bintu ni ibintu by'ukuri. Ubwo ni urugero mfashe kugira ngo ngufashe kubona neza uburyo ubwoba ari ikibazo gikomeye. Wari uzi ko muri iyo nkuru dutangazwa no kubona igihugu cyose, Abisirayeli bose, ingabo zose, abari aho bose, iyo bishyira hamwe ntabwo uriya Mufilisiti umwe yari kubananirwa, ariko ubwoba bwo gutinya no kugerageza, ubwoba bwo gutinya no gutera ku gatambwe, ubwoba bwo kumva atava muri iyo comfort zone, ntiwava nyine muri icyo kirere ukoreramo, ubwoba bwo kugerageza n'ikintu gishya, ubwoba bwo kumva ko mbese wamaze kurangira ko bidashoboka ntunagerageze, mbese ntiyagere n'agatambwe na kamwe, ubyumve ngo biba ari ikibazo gikomeye n'urupfu rutangaje ruba ruri kukubaho, kubera ko usanga ibyo dutinya burya bitanakomeye nk'uko byagaragaraga mu maso yacu. Bigaragara nk'ibiteye ubwoba koko, bigaragara nk'ibiduhitanye, ariko kumbe bya bintu nabyo ni ibinyantege nke ku rwego rwo hejuru. Iyo hagize utinyuka bihinduka ubusa. Namwe murebe, ubwoba bukorera mu mwijima. Mwibuke urukundo, amahoro, ukwizera bikorera mu mucyo. Iyo umucyo uje, kimwe mu bintu bidutangaza ni uburyo umwijima uhita uburirwa irengero, kandi wabonaga ari ibintu bikomeye. Mbese ndi gushaka kwerekana ikinyoma gikunda kubaho mu isi y'ubwoba. Nk'uko navuze ndavuga nti ntabwo ari ibintu ukwiye kwemerera guturana nabyo, ntukwiwe no kubiha kubyintateyininga gusa naho bibaho. Ibyo byabibaho ntabwo uwo mwuka ugufasha urakwica, ahubwo hano Yesu ngo hari ikintu yadukore ngo abone uko abatura bahoze mu bata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose yari abizi ko noneho ikintu gisigaye cyangwa cyisha abantu kurushaho si n'urupfu, ngo n'ubwoba bwarwo bubarenze. Ubwoba bwo gukena, ubwoba bw'ahazaza, ubwoba bwo gutsindwa, ubwoba bwo guhomba, ubwoba bw'uko ntabishobora, ubwoba bw'uko bari bunseke, ubwoba ko bambona nabi, ubwoba bw'uko bamvuga, ubwoba bw'uko rubanda rubibona, ubwoba bw'uko umuryango bibona, ubwoba, ubwoba, ubwoba. Ibyo bintu byose ubishyize hamwe, uzasanga abantu benshi ku rugero rwo hejuru batarigeze batera intambwe mu buzima bwabo kubera ubwoba. Ubwoba gusa, ubwoba ngo bw'uko bakuvuga, tekereza kukuvuga gusa ntacyo bagutwara. Ubwoba ni ikibazo gikomeye. Hano aravuga ngo yaje kugira ngo tubaturwe ububata bwo gutinya urupfu. Ubwo impamvu ntavuze cyane mu bubata bwo gutinya urupfu ni uko nzi neza ko niba abantu bagiye gutinya ububata bwo gutinya urupfu, ubwo ikirimo ni ubwoba gutinya. Uko gutinya rero kukwiye no kuba kuvaho n'ahandi hose, mu gihe kutaravaho na muri bya bindi biciriritse mwanswe noneho kino babona nk'umusozi udakurwaho. Mu makuru twabonye haruguru, twabonye icyo Yesu yakoze kugira ngo nitukibona neza bidutinyure. Buri impamvu ubwoba bugihari ntiturabona neza igisubizo cyatanzwe. Uri kubibona? Buriya niba hari n'agace na rugero runaka rw'ubwoba ruturimo, ni igihamya cy'uko uyu uri kutubatura ubata bwo gutinya urupfu icyo yakoze tutakibonye neza, niyo mpamvu tugitinya nubwo yagikoze. So niyo mpamvu mu rwego rwo kugira ngo dutinyuke rwose burundu
kuri iyi ngingo yo gutinya urupfu, dukwiye kwitegereza mu buryo buhoraho ubukana n'uburemere bw'umurimo uyu yakoze ngo butubere isoko yo kudutinyura n'insinzi ku ruhande rwacu. Shalom, shalom.